The Punisher. Abantu bakunda The One, muze mufate filime z'iwacu. Niba nta n'amafaranga ufite, hari ibintu byinshi twakira. Uzanye ingwate y'ikibanza urayigwatiriza, ukazaba utwishyura. Waba ufite umugore mwiza, nabo turabakira muri iyi minsi. Hey, n'abafiyanse beza turabakira, ukamugwatiriza ukajyana filime. Me love my life, nkunda ubuzima bwanjye. Yeah, party time. It's gonna be a party. We gonna party you. Aka gafilime nkatuye undi mutindi witwa Pipi, n'ikindi wajya bafitanye isano cyitwa Mama G. Bose bateye nabi, wajya bagonzwe na torotoro, baba bafite ijigo rimwe. Narumiwe. Pipi ariko ndakamutuye nubwo ateye nabi. N'icyitwa cya Junior. Junior we arakapfa gusa, afite agasura nk'akambuye twite. Ah, Junior wabaye iki? Ngo simbizi, niko yavutse. Avuga sura ni nk'akisiha. Eh? Ntago mututse, murase byubahiro. Sankara nawe ndakamutuye, afite amajiga aya abiri aya, dore aya ngayo ureba. Eh, Sankara rwose waranyica. Nabajije Sankara: "Ujunditse iki?" Ngo simbizi. Ese ko usa nk'uzunditse yakashete bisunika ahantu hamwe? Eh? Nkongora arakapfa gusa. Yanga ni umugabo. Colombia Tristar, mwatumye ndangara, muramvugisha mugatuma ntavuga. Reka mbabwire, nicyo cyanzanye, ntunzwe n'umunwa. Katauti niko mwiseka, birababaje kubona umuntu w'umugabo utungwa n'umunwa. Eh? Meze nka mbirikanyi. Filimi iri aha, turatangiye. Colombia Tristar. Eh? Mureke ibigishoboye kudutunga bidutunge. Katauti amaguru yaramuhombeye, ngo asigare ari akubite amakashi Burundi. Colombia Tristar Film Distributor International. Urakaza neza kuri channel agasobanuye challenge aho ubana n'umunyarwenya Black. Ubusenzi imbavu yashwanyuka, ntiwifuze guklika ku yindi channel, kanda subscribe, share n'aga comment.